Mateo Badirati w'imyaka 33 kina ikipe ya Keith at 6.5 Pro Cycling Team yatwaye etape ya gatatu y'u Rwanda yavaga mu karere ka Rubavu mu karere ka Gicumbi intera ya kilometero 57 yakoresha amasaha 4:11.5 yakurikiwe na mugenzi we bakina na Carizone Walter banganyije ibihe ariko akaza kumusiga amasegonda 10 mbere yuko bagera ku murongo. Meni Kenti ni ikipe y'igihugu ya Afrika y'Epfo wanatwaye etape yasorezaga mu karere ka Gicumbi umwaka ushize yaje nyuma yaho amusiga amasegonda 12. Kuri uru rutonde rw'abakinnyi bitwaye neza muri etape ya gatandatu Muhoza Eric w'umunyarwanda ukinira Bike Aid ku mwanya wa 10 asigwa amasegonda 18 muri urugendo iyo bumetikeri kuri ubungu wambaye umwenda w'umunyafurika mwiza nawe yaje asigwa amasegonda 18 mu bandi basigwa amanota 18 harimo Yemene Dawit w'ikipe ya Bike Aid n'ubundi Olmiston Kalum w'ikipe ya Afrika y'Epfo n'ubundi watwaye etape ya Rusizi Rubavu asigwa amasegonda 22. Niyo Nkuru Samuel ari kubanya 26 akina ikipe y'igihugu y'u Rwanda arasiga umunota umwe n'amasegonda 5 cyo kimwe na mugenzi we Nsengimana Jean Bosco umukurikira ku mwanya wa 26. Mu bakinnyi uyu munsi batigeze basoza iyi etape bayobowe na Mugisha Moise. Etape kuri njyewe pe umubiri wanjye wabaye down kandi guko force umubiri cyane si sawa kubera yuko ejo twakoze ibirometero birebire bivunanye kabone ko ngenda na bandi nyina indi na breakaway ariko umubiri wageze aho ngaho numva urabyanze imbaraga zirashize nahise mvugira muri radio mbwira coach yuko umubiri wanjye ubyanze bibagiye kubibaye ngombwa yuko ntabasha gukomeza isiganwa mvuyemo tugeze ku birometero 110 numva twari turi kuri hafi iyo tugiye kujya kuri base kuko ndumva ariho pilote yamfatiye ntabwo kuvuga ngo nakoresheje imbaraga nyinshi mu by'ukuri nta umubiri n'ubusa arigiye ukoresha ibyo utagusabye bikangombwa yuko uwo bwawe uhita guteka ikibyo ukora mu by'ukuri nari ndi breakaway yewe nabafashaga neza 100% ariko hari aho byageze numva umubiri ugiye umanuka witonze igihe n'imanuka umanuka bitambyiyora navuga ati singiye kugwa hejuru y'igare kandi ngo forusa ku igare n'ibinshi no gukata ikorosi simenya ko narigezemo ugasanga mbashe ko wanagwa kandi nta mayejo n'indimo guharanira muri aka kanya ntabwo kuvuga ko etape yaturenze ahubwo isiganwa ryarazamutse cyane ku rwego ruri hejuru ndateze namwe mugenda mubibona mugenda inyuma y'abakinyira mbere y'abakinyi mugenda uko mubibona uwambaye mayumusi wikomezanyeje uyambaye ejo si wikomezanya ni kigaragaza urwego isiganwa risigaye ririho mu by'ukuri rero natwe ntimukatuvewe tubahe ibyo dufite ntabwo twajya kubaha ibyo tudafite nyirumva ntacyo dufite icyo dufite nicyo tubaha nk'abanyarwanda ibikoresho ni imyitozo muri ibyo byose nta na kimwe kibuze ahubwo twe ubwacu nitwe dukwiye kumenya ibyo dukwiriye gukora nka byinshi tuba twigiyemo ahangaha tukagenda tukajya kubishyira mu bikorwa kugira ngo ikindi gihe nikigera basi bazasanga natwe hari ikintu twazamuyeho bitari nka mbere mu gihe cyashize umutozo uwo ari we wese agutuma intsinzi nta mutozo utanezezwa no kubona wambaye umwenda w'umuhondo wenda basi byaba bitakunze nta mutozo utanezezwa no kubona yatsinze stage mu by'ukuri yari ari zo ntego nubwo njye ntabashije gukomeza ko bagenzi banjye barahari kandi nta gucika intege ntirirarenga ejo haracyari umunsi ndetse n'ejo ndi yakurikiyeho nizeye ko ari igihe bizakonda uburyo iyo umuntu kwa bando niyo byamujemo yibuka byinshi ariko nanone dukoresha umubiri ntabwo ari moteri mu by'ukuri njya kwa bando ntabwo nabitinzeho cyane icyo umubiri wansabye nicyo nakoze kandi nshobora kutawumvira ugasanga n'ubundi ndagiye hariya nta kintu naba nkiramira mu by'ukuri kuba naratsinze ubushize ubu ngubu bikaba bigenza gutya ntabwo biranca intege ndagenda nitoze kuko hari byinshi mbonye mo hano bitandukanye n'uko nyine nabyibwiraga nizeye ko igihe kizakurikiraho ngo bizaba bihagaze neza 100%. Ku rutonde rusange n'ubundi Leself William Junior akina ikipe ya Sudari Quick Step akomeje kwambara umwenda w'umuhondo amaze gukoresha amasaha 23:52.9 mu ntera y'ibirometero 198 na metero 800 zimaze gukinwa arusha amasegonda 2 Budiak Anatoli w'ikipe ya Terengganu Polygon William Junior kandi arasiga Carizone Walter amasegonda 7 ari nayo amasegonda asiga De La Porte Victor w'ikipe ya Total Direct Energy uyu kandi arasiga amasegonda 11 iyo bumetike cyo kimwe na Muhoza Eric kuri uburi kumwanya wa 6 ku rutonde rusange eti mu Rwanda irasobanurwa na bamwe twasanze kuri finish y'igicumbi bavuga ko icyizere iki gihari nubwo hari ikigomba gukorwa kugira ngo u Rwanda ruzisanga muri kabiri n'igice kimwe
imikino ni akazi, imikino no kumenyana, imikino n'ibyishimo cyangwa se na siporo kugorora ingingo. Ahangaha rero harimo n'ibihembo. Abanyarwanda yego ntago baje mu myanya myiza ariko baragerageza ugereranyije nuko irushanwa rimaze kugera ku rundi rwego ariko Peter Petru was offensive niho ruho rundi rugendo tuzakora neza icyambere tubashyigikire tubane nabo kandi things will be better in upcoming days ku munsi w'ejo turi dugandira komeza ku munsi wa 7 hakinwa etape ya 7 za Vinyamata igana kuri Mont Kigali inzira bazanyura bazanyura Karumuna Gahanga Nyanza Kicukiro Centre bagere Sonatibe bace Godiar Faparas Kabeza Rubirizi Busanza Air Force Kanombe bace ku bitaro bya Kanombe n'umundi Nyarugunga Murindi 15 banyone kuri Economic Zone Zindiro Kimironko Kibagabaga Mukabuga Itexi rwa Kinamba Urwibutso rwa Jenoside rwa Kigali Ierika Beretoire Kagugu Batsinda Gasanze Nyacyonga Gatsata Nyabugogo Puwaru Rukanogo Rugunga Rwampara kuri 40 Tapis Rouge kurya nyuma Mont Kigali Norvège Karama Ruriba Nyabugogo Kimisagara bace kwa mutwe bazamuka kuri 40 Tapis Rouge basoreze Mont Kigali muri Tour du Rwanda tutumwe n'abaterankunga batandukanye barimo na Rwanda Form muri Tour du Rwanda Rwanda Form iragubwira ko mu gihe uguze matera bakongeza umusego wagure byiri bagwe imisego itatu umuhanzi Kazimarina nawe abagenda kuririmbira aho Tour du Rwanda yasoreje kuri uyu munsi yarinimbiye abatuye mu rukomo mu karere ka Gicumbi urakoze abanyagicumbi cyo twabwira nuko promotion twagiye gutanga ahantu hose tugabashimira imyaka 40 tumaranye tubabwira ko icyizere bafite tudateze gutengwa turashima cyane urakoze gushima abanyagicumbi twabigize umwihariko ureba amashene yose abazaniye promotion zitandukanye bagura amatera bakongeza umusego ariko uyu munsi noneho Woni twagenda gatiko na Marina ariko bene cyangwa twabashyire ko na Vaziki n'ubwo bafite abastari babiri uyu munsi bari bubatsangire abatarusho twashyize ikindi nk'abantu babari gare gake kandi twashaje kwishyira ku rwego kugira bishime cyane kurushaho abahanzi dufite uyu munsi ni babiri bari bubaririmbire mu kanya turashimira imisego tubaha matera zitandukanye Umwe byatanzwe uyu munsi nyuma y'etape ya gatandatu Le Cerf William Junior wa Sudar Quick Step yambaye mwenda w'umuhondo. Umukinnyi urusha abandi kuzamuka Best Climber of the Day Mark Oliver Plizen na ikipe ya EF Education Nipo. Best Young Rider cyangwa umukinnyi ukiri muto yabaye n'ubundi Le Cerf William Junior. Best Sprinter cyangwa se umwiza mu gusprinter yabaye James Fush ikipe ya Bolton Equities Black Spoke. Stage winner cyangwa se watwaye etape yabaye Matteo Badilati w'ikipe ya Keith at 6.5 Pro Cycling Team. Best Rwanda ni cyangwa umunyarwanda mwiza yabaye Muhoza Eric wa Bike Aid. Best African Rider cyangwa umunyafrika uhagaze neza kurusha abandi ni Eyob Metkere akina ikipe ya Terengganu TSG Polygon mu gihugu cya Malaysia. Best Combative Rider yabaye Akiru Alfaine akina ikipe y'igihugu ya Eritrea. Best in Breakaway cyangwa se umwe mu bakinnyi urusha abandi kuba yafata urugendo rwa wenyine akaba yagurumana igihe kirekire yabaye Matteo Badilati n'umundi w'ikipe ya Keith at 6.5 Pro Cycling Team. Uyu niwe wanatwaye etape mu gikipe y'umunsi cyangwa Team of the Day yabaye Euskaltel Euskadi yo mu gihugu cya Espagne. Migo Saddam, BTN TV mu karere ka Gicumbi. Nicyo kibazo. Ubundi byibura bajye baducyura saa mbiri. Aba ni bamwe batwara abagenzi ku magare mu murenge wa Nyamwe mu karere ka Muhanga mu ntara y'Amajyepfo bagaragaza ko kuba bava mu muhanda ku isaha y'isaa 12 kandi aribwo abagenzi batangiye kuboneka ari bimwe bituma bataha bakoreye amafaranga mbarwa kandi bigatuma batihaza mu muryango byanabakuramo kutumvikana n'abashakanye. Tahakare ntaga byemewe. None se ubwo watahakare nta na sekisi ufite yo kuba winywera gacupa ahantu. Ugataha bakakubaza buri kimwe cyose nta n'amafaranga ufite ariko ugezeho nka saa 3 kugera uhita wiryamira ibibazo bari kugutura bakabara byibagiwe ariko uhageze kare bahita bayikubwira byose ubwo ntago byumva kuko gutahakara ubundi bisaba kuba wabonye amafaranga n'ese watahakara utayafite ukavuga kuvuye ubundi buriya nimba ari abanyonzi biraye impamvu gutahakara wenda bababwiriza nuko nta matara bagira hakune gutahakara urukiri mu kazi ntibyemewe heza ubwo uratashye ejo uzagaruka gukorera amafaranga ubwo sucyuye iki ikiza nuko wakora wende ejo ukaruhuka ariko ufite ikiruhukanye se wajya kuruhuka nta kintu ufite urumva bishoboka se rega buraruhuka mu mufuka ugize ikirimo waruhuka nta kintu ufite z'ubwo butashye ugiye kuryama niyo wandangira akazi saa 6 z'ijoro twagenda kuko nda amafaranga mbacaka kugira ngo ejo nzabeho neza none se ubwajya kuryama nta kintu ufite bose ubu se wagenda ukabwira madamu ati saa 12 ukamubwira ati ndaje banyuye saa 12 ibyo bintu bibaho nta kuntu wataha
madamu jende umubwira ati izisaha ngo saa 12 guratashye cyahita kubwira ati ahubwo subira naho uvuye ubu nkuriya mugabo uri kureba hariya umugore arinda kuzamwica afite abana babiri ariko nake aratakoreye 700 ugasanga nizanduru agiye kwicarayo yagakoreye byibura bibiri kuva mu gitondo kugera saa 3 kosurumva abanyonzi tutagowe koko hey kibazo n'ubutse wagenda ukicara umugore imbere y'umugore saa 12 koko nako biba nico kibazo ubundi byibura bajye baducyura saa 2 ako nibi nanga twebwe tuzajya kwebwerera president abidukorere kibazo n'ubundi baducyura mu masaha yo abantu bava mu kazi akabaye dukora tugakora saa 10 nyuma ya saa 12 nibwo amafaranga barimo ikintu cyakorwa kugira ngo akazi kacu kagende neza mu cyifuzo cy'abatwara abagenzi ku magare basaba ko igihe bakora cyakongerwa ingaruka ni nyinshi amafaranga aba makeya ugasanga twahombye munyenga twatuje byanze kugenda kuko bakongerera amasaha yo gukora ikivuzo nyine amasaha mamushyiraho ngo umuntu natahe kare kandi muvuga ngo umutekano urahari ku si butashye kare ugiye kandi wa mutekano uhari byemewe koko muntu wagomba gukora 24/24 ku murongo wa telefone twavuganye n'umunyamabanga nshingwabikorwa w'umurenge wa Nyamabuye Nshimiyimana Jean Claude abibutsa ko isaha yashyizweho kubera umutekano wabo mu muhanda no gukumira impanuka zo mu muhanda icyo ngicyo cyaba ari ikibazo cy'imyumvire mu by'ukuri ntago gutaha kare mu muryango ntago ari yumvo n'imvano y'amakimbirane kuko iyo utashye kare mu muryango ukagera mu rugo ugafasha abana gukora imikoro baba babahaye ku ishuri cyangwa ugafatanya n'umwashakanye imirimo itandukanye ikorwa mu rugo ku mugoroba n'ibindi bitandukanye ukaba uri mu muryango ntekereza ko ahubwo ntabwo bikwiriye kuba imvo n'imvano y'amakimbirane ahubwo bikwiriye kuba igisubizo mu kongera ubusabane mu muryango kandi ni byiza ko babyemera biriya byashyizweho kubera umutekano wabo ndetse n'uw'abandi bose bakoresha umuhanda kuko nyuma ya saa 12 ntabwo babona abanyamagare rero bishobora guteza impanuka zitandukanye numva rero ni byiza ko babyumva gutyo igikurikiyeho ni ukumva yuko niba atake agiye mu rugo birashoboka ko ashobora gutaha atakoreye amafaranga menshi cyangwa se bitanagenze neza ibyo niko bisanzwe uyu munsi ushobora kuyabona ejo ntuyabone ariko ntabwo bivuga yuko biriwuza n'umwuka mubi mu muryango icyo navuga rero ni uko abashakanye muri rusange bagerageza kubana neza bagafatikanya mu bihari ndetse n'ikibazo kivutse hagati yabo bakagikemura binyuze mu biganiro bitanyuze mu ntambara cyangwa se umwuka mubi irwano n'ibindi nk'ibyo bituma amakimbirane arushaho kuba amakimbirane kuko nta buryo ikikosa ntabwo rikosoza irindi nyuma y'uko hasuzumwe bimwe mu bitera impanuka za hato na hato mu muhanda nibwo umwanzuro usaba abatwara abagenzi ku magare watangiye kubahirizwa ko amagare azajya ava mu muhanda ku isaha y'isaa 12 ariho uyu muyobozi w'umurenge wa Nyamabuye yakomereje asaba aba batwara abagenzi gukomeza kubahiriza iyo ngamba naho agatotsi kavutse hagati y'abo bashakanye ngo bakareba uburyo bagakemura kandi bemye Javier Kamanzi BTN TV mu karere ka Muhanga umunara majyepfo